Allô? Korodi, bite? Ndazindutse man, ngiye mu masengesho. Sha, uzi kumva kuwa gatatu twagize ibihe byiza. Sha, umva, umuntu utari uhari none uzi ibintu bambwiye? Umva, barambwiye ngo ubukwe vuba. Umva, nimba umuhungu agiye gufata umwanzuro, sinakumva. He, ubu nashyushye. Ngo iki? Ngo nde? Ngo ashaka uriya mwana? God have mercy upon us. Oya pe, oya, ibyo bintu bibimbwira ntabwo yantanga gusha wiki umwana ubu uzi ko uriya mwana bamubyara ngewe najyanye na mama ngo iki? Umva, none ubwo mpise mfata umwanzuro, kuko n'ubundi bukwe babumbwiye, ko babumbwiye ntabwo ari ibintu ngiye kurindira. Ubwo ndagira ndongore, kuko ntabwo umwana ungana kure ngo yashatse. Bana we, uzi imyaka none ubu ndi kugira 35. Sha, nta wundi mwanzuro, kuko niba ngiye yirirwa ari kumbwira ndagukunda, umva, nanjye ndagiye n'ibyo kujya mu masengesho mise mbiva mugiye guhita nca mu rugo, mfata imyenda, ndanagenda yijyanye kugira ngo abone ko ndi sérieux. None man, ubwo se bazakomeza kutubesha bakagenda birongora turiya twana? Mvuye buriya nawe bari kukube ejo, urumva nawe yazanye undi. Umva, ngiye guhita mfatiraho. Umva, ntabwo byakunda pe. Mfashe umwanzuro, ngiye guca mu rugo, mfata igikapu, nanjye mpita ngenda ndongore uyu munsi, uyu munsi. Umva, ahubwo buretse bukubye nyine, bukubye, ngewe nce mu rugo, ndakubwira ukuntu amakuru yagenda. Ah, mwera kagashano. Umva, buretse, umva, hagarara. Ariko ye mukobwa, nkubaza, buriya muri kwigira ibiki mw'iyi minsi? None se wowe ufite ikihe kibazo? Ariko kankubaza, muri kwifata abana muvutse ejo bundi tubareba? Wiki? Tega amatwi mbanze nkubwire ko kunseka ku gaseko, kuko barangenda uranarakaye. Waguha pasi muzehe. Umva, reba, arataranutse, nawe utangiye kujya muri za 40. Reba ko mukundanye mwajana, kuko byagenda kose mwakundana urukundo rw'abasaza n'abakecuru. Reba, ariko bahuye. Aya. Njyewe utangira kunyita muzehe, turagenda kwiyama. Bogari, nagutamo pasi. Ndakwiyamye. Ukagira boro. Bogari wacu, bimeze bite? Ariko wowe mujye mwireba, wagira ngo ntimurya, ntimunagira ute, wagira ngo ntimuri abantu. Muzehe, tugiye ku bintu by'umusore wanjye. Ariko fata pasi. Reba imyenda none yambaye. Uriya wamwikorera, nabibonye. Ariko byo ni n'urugero rwa rusaza. Déchiré urayizi we, déchiré urayizi. Have. Cyakoze man, reka tuguhe pase. Kisa. Man, nakwiriye pase. Kisajije. Pase y'ubumara, yewe ndabikugiramo. Uriya turaturanye ku rugo ku rundi. Ariko abo Noneho nyine bagakubwira ati mvira mu rugo, mvira mu rugo, ni kubyumva buri nimugoroba. Avuga ati yewe, ukuntu nabikora kose namukubwirira. Ejo bundi kumva ngo bamwanze, yatakwemera, yatavuga ati reka mubane. Abonye umugabo menya yamufata neza. Uzi gufata nk'amata y'abashitsi nk'itasi cyangwa iki igihe uzi ko barisitara, ahubwo ujya rikaba ryameneka, ariko ni uku kugendesha mu mufuka kugira utadapfa. Yagutwara ewan. Ubwo urarinda kuvuga ku ntwara mu mufuka, njyewe urabona nakwirwamo? Oya, mu mufuka uriya bashyiramo n'ibishimbo, ako ntabwo wakwirwamo. Naho gushyira mu mufuka kwari ugutema, ako nyine ubwo gutyo nguko nta kibazo. Urabona urusaza rufite gahunda. Utangiye kuvuga nabi. Urabona urusaza rufite gahunda wana. Nakwiyamye, ariko nyine twaza. Ufite gahunda? Njyewe mbwira. Nyine twaza gupanga. Ah, bireke buze, bireke mubwire. Twapanga ukuntu. Ngenda bikugiramo byose. Byahita biba fresh ahubwo. Birakunda se? Ejo bundi muvutse tubatera ngo muri kwifata mugashaka mudusize mu ngo. Umva, wamanza ukumva ibintu ndi kuvuga, ngo ka gashuti, ahubwo ego uko mbwira izo nkuru, ngo gashuti kawe kashatse. Adashaka. Yego ya wasa, ni ryari wowe, ni ryari ma? Igitangaza kirimo. Ndi kukubaza ngo wowe ni ryari? Igitangaza se nyine, igitangaza nyine ndi kukubaza, wowe ni ryari? Ntagiraga ngo ni blague. Noneho buri kunda kwa nyine blague, njye ndakuze. Ubundi mwakagombye kureka twe tukabanza twashaka, kuko muri kudutwarira abagabo bari abacu, ntabwo abana Murabanikiwe noneho. None ibaze ko ari akana, ibaze nawe ejo barambwira ngo washatse. Baje no gufata irembo ndetse. Uhageze ute? Ngaho muri bere tutesheje wikengera kimwe uzabona umugabo. Umva, utabona nacecetse, ni ubukristo bwinshi nazanyemo, uri kumva? Cyakoze. Niyo myambarire y'umukobwa mwiza usenga, uri kumva? Ariko ngo niba kwambara ubwo buntu muhambira ububuno. Ajya ari gutuma mutwara abagabo bacu. Ubwo ibyo bintu nibyo byagushoje umutwe. Ariko ntabwo Mana we. Imitsi yahaguye. Imitsi yahagurutse. Umuriro ufite. Ahubwo umuntu arasuzugura kuko muri kubona muri gushaka n'agasuzuguro ka jejesi. Umva mbabara ntabyo uri kumbaza, mfata inzira ugende wari ugiye. Ariko icyo nzi cyo nanjye uyu munsi, umva inkuru zanjye ejo mbabarira. Inkuru zanjye ejo mbabarira. Inkuru zanjye ejo muzazimenya. Nanjye nagiye mu rugo kangiye gufata igikapu. Nanjye bazakubwira ko hari Ubwo rero umunsi kabisa pe. Ubwo rero umunsi. Ntabwo naba nakomeza gushaka basawa bayi nyine ndabona ngiye no kugeraho ibintu turabivugana ngezeyo ndabona wanafunze. Umva sheri, mbabarira mbakuri telefone tumaze tuvugane. Uri kuzana n'akavuyo wowe. None se naza n'akavuyo ariko ahita mubaza, mbabarira ngiye tuvuga tubwize. None se kuri n'ibikapu. Njyewe urabona none se nanjye ndaje kugira ute? Nje vuba hano. Wabimenyesheje. Ndabikumenyesha guteka umwana w'imyaka 20 arifata ashaka ngiye mfite Ngo iki? 35. None se kuba bashatse ikibazo kiri? Mbabarira niba Ikibazo ni unkunda iki? ariko ubundi kankoza urankunda. Kuba ngukunda nkagukunda. Nuko Ariko niba unkunda rero ndongora. Oya hari ibyo ntari oya narazi. oya wabivuze Itonde, tugende oya kiri gakeya. oya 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 Uyu wabivuze mbanze urankunda niba unkunda oya. ngiye ndongora niba utandongo mbwe ngo ndakwanze. Babe baraguteye inda cyangwa se ufite ibindi bibazo Bantera inda se bantera inda he? usanga urabizaniye Baranyirwa nagiye gusanga ubundi bantera inda. byagenze ute? Ariko reka nkubwire ukuntu byagenze ngiye barampamagaye ariko nanjye mbabaro Twara bantu ibintu gakeya. nawe ari wowe ubana n'umusore akamara imyaka nk'iyo umbeshya none abandi bari kumpamagara ngo umwana w'imyaka Ntabwo 20. nkubeshya nakubwiye Ubuse nanyura hehe? inzu sindayirangiza hari ibindi nyitegura. Inzu tuzayubaka. Tuzakora igikwe neza twitonze. Reka nkubwire, ntabwo Rwose wafata igihe cyanjye cyose ihangane naguhaye ihangane. Ntabwo ibyo ngibyo wabimenya. Oya, ihangane rwose. Umva, reka dore. Oya oya ihangane. Oya oya njya imyenda nayizanye. Oya genda. Ibyo ngibyo tuzakubiganiraho. Oya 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 genda. Tuzaba tubivugana. Oya genda genda. Oya genda tuzaba. Reka reka nkubwire uri kumva. Genda. Uzamenye ko niwo muzakunda ntabwo njye byanjye gutya ngira Oya namwica. ibyo nta n'ikibazo kirimo ariko. Umva n'ubukristo naburambika ariko umva kwanza Bazamwica uzamukura he? Oya genda akira ibikapu byawe. Oya akira ibikapu byawe genda. Oya genda genda ibyo. Ntabwo nabyemera. Kumana ubwo tuberanye nawe mu mwanya Mana wenda kumenya imyaka yose mfite. Mana kuko uko nagusenze none biranyonye n'umugabo. Le monde part en couille.